Cut. Twagiye, ready, mood, action. Ndabasuje rero. Okay, ni byiza cyane, natwe turagusuhuza. Ah, ariko ako kajwi mukikumva mwese mwese mwese, mbaye peace. Iryo jwi ahita wandika muri comment ati: "Uwo muntu ni nde?" Ni icyamamare tuba twakiriye kuri kamera, arazwi cyane hano mu Rwanda. Aha, Ndetse ni byiza cyane, nawe ntabwo wareka kuba icyamamare ufite ubwanwa bungana gutya. Agahinda n'igice kagira ngo okay. Aha, ako gahinda ubwo rero urabona ndi mubi ku buryo ako gahinda kagira mubi. Ya, wapi. Ndavuga nyine ndatangaye, hari ukuntu umuntu avuga ati ngo yamaye nka Nsengiyumva cyangwa Ugatangara ukazanamo agahinda. Agahinda n'igice kagira mu Yes, ubwo mu byishimo byo gutangara n'agahinda kaza. Izo bazita imvamutima. Yes, aha nta kibazo, ubwo uratwigishije byarangiye. Yanjye ni Emmanuel Rakarama, nk'uko muba mudukurikiye rwose, bino bintu biba ari byiza cyane kuba twakwakira ibyamamare, ariko uyu munsi twakiriye, arabibwira, ariko kuba twamwakiriye n'ubundi, twamwakiriye iwe, ahubwo twaje wenda kumutera. Aha ni byiza cyane, ariko kwakira nibyo nta kibazo cyane. Amazina ni Olivier Kagame, barabizi.